Muri ubushakashatsi bugaragaje neza ko abarenga miliyari 3 ku munsi bose barya umuceri kandi bafata nk'igihingwa cyiza mu buzima bwabo. Ibiryo byoroshye kubiteka ngo ni ibiryo kandi biryoha ku banyarwanda benshi mu birabura bo bavuga neza ko ari byo biryo byabatunguye mu buryo budasanzwe. Ubwo turi kuvuga bene Kanyarwanda n'abandi bagiye batandukanye. Ibi biribwa benshi bita ko ari ikiribwa cyoroshye guteka bitewe n'uko ngo n'umwana wawe usigira maze akawuteka. Ni ibiribwa birirwa cyane mu mugabane wa Aziya cyane cyane nk'Abashinwa, Abahinde, Abayapani n'Abavietnam. Nibyo biribwa birirwa kurusha ibindi byose ku mugabane wa Afurika ndetse no ku isi yose muri rusange. Icyo gihe kigaragaza ko 40-60% by'ingufu biva mu biribwa by'umuntu wese ku isi ari umuceri. Hari ibintu bidasanzwe utigeze umenya ku muceri. Bigaragaza neza ko ubushakashatsi bugaragaza ko cyane cyane ku mugabane wa Aziya mu mwaka umwe gusa umuntu aba ari hagati y'ibiro 100 ndetse n'ibiro 200. Turi kuvuga umuntu umwe, ubwo nawe uteranye imifuka cyangwa ibiribwa biribwa cyane muri uyu mugabane. Ndetse no kuvuga ko umuceri uribwa cyane. Niba dusuye mu bushakashatsi bwa Food and Agriculture Organization, hafi 20-25% by'ibiribwa by'ingenzi ku isi biva ku muceri. Ndetse binavuga neza ko ari kimwe mu biribwa bivamo ibindi biribwa bitandukanye. Bivuze ko umuceri ugira 1 kugeza kuri 4 by'amasahani y'ibiribwa by'abantu ku isi yose muri rusange ndetse umunsi ku munsi. Mu magambo yoroshe, umuceri ni kimwe mu biribwa by'ingenzi cyane ku isi. Hagati ya 20-25% by'amasahani y'abantu ku isi akunze kuba arimo umuceri. Mu bihugu bimwe na bimwe byo muri Aziya, urwego rwo kurya umuceri rushobora kugera ku kigero cya 60 ndetse no ku kigero cya 70% by'amasahani y'ingenzi. Ni ukuvuga ko abangaba barya amasahani mu buryo butandukanye. None se ni mu nyemere tugaruka kuri iki kiribwa. Ubundi kino kiribwa cyakomotse hehe? Niyo mpamvu isi yose ikunda kurya umuceri? Ese koko umuceri nicyo kiribwa cyoroshye guteka kurusha ibindi biribwa byose biri ku isi? Ese wigeze wibaza inkomoko y'icyo kintu gikomeye cyane bita umuceri, aribyo bita rice mu rurimi rw'icyongereza? Ni kimwe mu biribwa by'ingenzi cyane ku isi. Bikungahaye ku ntungamubiri kandi bikaba bifite isoko mu biribwa by'abantu bakunda kurya za miliyari nyinshi zitandukanye ku isi. Uyu munsi turaza kurebera hamwe inkomoko y'umuceri, uko ukoreshwa ku isi yose, akamaro ku mubiri wabo n'ingaruka mbi uriye ukawurya igihe kirekire cyangwa ukawurya utetse nabi. Umuceri watangiye guhingwa mu Bushinwa hafi y'imyaka 10,000 ishize. Nyuma yaho wakwirakwiye muri Aziya, muri Afurika ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, no kuvuga ku mugabane wa Afurika. Mu Rwanda umuceri waje mu kinyejana cya 17 ndetse n'ikinyejana cya 18 uvuye mu bihugu byo mu Buhinde ndetse yewe no mu mugabane wa Aziya, maze ugera mu turere dutandukanye kubera ubutaka bwiza. Baza no kumenya guhinga umuceri. Isi yose ikoresha umuceri buri munsi. Umuceri ni igihingwa gihinduka kandi gikoreshwa buri munsi uko bwije n'uko bukeye. Aziya ikoresha nk'ikiribwa bya buri munsi mu biryo byabo barya bya buri munsi. Mu Buyapani nabwo nuko sushi niko bawita. Ibihugu bya Afurika byo bikunze guteka umuceri n'amazi, bityo bikaba byatuma ngo biborohera kuwuteka. Bikoresha mu buryo bw'abaturage b'akarere n'imbuto z'inyamaswa zidasanzwe. Ku mugabane wa Amerika wo mu bihugu bya Amerika y'Epfo, umuceri ukoreshwa mu biryo by'umuryango nka Peru ndetse n'ahandi hantu hagiye hatandukanye. Uburayi n'ahandi nabo bakoresha umuceri mu buryo budasanzwe. Ukoreshwa mu biryo bya fast food na za salade zitandukanye. Ikitonderwa, umuceri ushobora gutekwa mu mazi aribyo boiled ice cyangwa ugatekwa no mu bundi buryo butandukanye. Akamaro k'umuceri ku buzima bw'umuntu: isoko y'ingufu. Benshi batekereza ko kurya umuceri nta kintu bimaze, gusa ndagira mbabwire ko iyo umuntu yariye umuceri nta kabuza aba afite imbaraga zidasanzwe tugereranije yewe n'utarya umuceri. Umuceri ukungahaye kuri carbohydrate ziguha ingufu zihagije zo gukora umunsi ku munsi uko bwije n'uko bukeye. Umuceri kandi ufasha mu igogorwa ry'umubiri cyangwa ry'ibiryo. Umuceri wuzuye brown rice ifite fibers nyinshi ifasha mu igogorwa no kurwanya constipation cyangwa constipation cyangwa kwa kundi ujya kuri toilette maze kwituma bikanga. Umuceri kandi urinda umutima. Brown rice ifasha mu kugabanya ibyago byo kurwara umutima. Ni ukuvuga umuceri w'umuhondo, ntabwo turi kuvuga ahangaho umuceri w'umweru. Ntabwo turi kuvuga umuceri w'umweru cyangwa umuceri w'umuhondo urimo ibirungo. Turi kuvuga umuceri wa wundi ujya ku isoko ukawugura ari umuhondo, niyo bita brown rice. Uyu kandi ukungahaye ku ntungamubiri zigiye zitandukanye. Ukungahaye kuri vitamines B, magnesium ndetse n'izindi ntungamubiri zidasanzwe. Umuceri kandi ufasha mu kurwanya inzara. Umuceri ni isoko y'ibiryo bihagije ku bantu benshi.
kandi ifasha no kugabanya inzara ndetse no kuyirwanya mu buryo bugaragara buri umwe wese. Ingaruka mbi zo kurya umuceri nabi cyangwa ukawurya inshuro nyinshi: kurya umuceri w'umweru cyane buri munsi mu buryo bugiye butandukanye bubaho bituma umubyibuho ukabije wiyongera, obesity, maze bigatuma ukomeza kubyibuha cyane mu buryo budasanzwe. Umuceri kandi si ibyo ngibyo gusa, ahubwo ukomeje kuwurya inshuro nyinshi cyangwa unatetse nabi ushobora kuba wagutera diyabete yo mu bwoko bwa kabiri, diabete 2 cyangwa type 2. Kurya umuceri w'umweru udafite fibers bishobora gutuma igogorwa ryawe rigenda nabi. Rero abantu baryaga umuceri w'umweru dutangire kwiga kurya umuceri w'umuhondo. Benshi rero dutekereza ko kurya umuceri ari ibintu biri aho ngaho. Benshi twize system yo kuyitekana n'amavuta ndetse tukawukaranga cyane, bityo bikaba byanatuma ngo uryoherera mu buryo budasanzwe. Gusa ahanga nubwo tuba turi kwitera ibyago byo kugira umubyibuho ukabije, diyabete ya type ya kabiri, uko bivuga neza ko kwirinda kuwuteka mu mavuta menshi n'ibirungo byinshi ushobora kuba byatuma umuceri wawe nubwo waba ari umweru cyangwa ari umuhondo uba mwiza. Ariko umunsi ku munsi usanga benshi ngo barize system yo kuwuteka mu mavuta. Yego, kuwurya mu mavuta ntacyo bitwaye, ariko nanone uba uri kwiyongerera ibyago byo kubyibuha cyane ndetse no kurwara diyabete. Ibi kubyumva byakugora cyane, gusa ntuzigera unanuka mu gihe ukirya umuceri ufite ibirungo bitandukanye urimo amavuta menshi. Bizatuma ukomeza kungana uko nguko umubyibuho ukomeze kwiyongera, ndetse uzawe no kugira ibyago byo kurwara diyabete umunsi ku munsi bwije no kubukenya. Inama z'ingenzi ugomba kumenya ku muceri: hitamo umuceri wa muceri w'umuhondo, ureke gutekereza wa muceri w'umweru. Ibi kandi bituma ngo ugomba gutegura umuceri atarimo amavuta menshi. Ntuyiteke mu mavuta menshi ukawurya nyine kwa kundi wari umaze. Vanga n'imboga ndetse n'ibindi biribwa bitandukanye kugira ngo umuceri wawe uryohe. Ndacyakomeza kubuza abantu ko kurya umuceri uvanze n'ibiribwa bitandukanye byinshi nubwo biba biryoshye, gusa uri kwiyongerera ibyago byo kurwara diyabete ndetse n'indwara zitandukanye nk'umutima, tutibagiwe n'indwara y'umubyibuho ukabije. Benshi bati ntibishoboka, gusa ukuri ni uko nguko. Umuceri si igihingwa gusa, ni igice cy'umuco, ubuzima bwa buri munsi, tunyama bwa buri munsi. Gusa nanone uburyo tuwutekamo bushobora kuba byagira ingaruka ku buzima bwacu umunsi ku munsi, uko bwije n'uko bukeye. Nubwo ari ikiribwa cyiza kandi nanone birasobanuye neza ko uko dukomeza gushyiramo ibirungo byinshi ariko tuba turi kugira ibyago byo kuwugira nk'ikiribwa gishobora kuba cyadutera indwara zitandukanye, bityo tukazisanga twaragize umubyibuho ukabije, tukajya muri gym tukagaruka tukarya wa muceri n'ubundi urimo ibiribwa cyangwa wa muceri urimo amavuta menshi. Ushobora kuba byanatuma uwo muceri turi kurya ushobora kuba yazana ingaruka mbi mu buzima bwacu. Yego, nibyo kubyumvisha biri kukugora cyane bitewe n'uko nawe uri kubona ko umuceri w'umweru uba utaryoshye. Gutya biba byiza kwirinda ko biruta kwivuza. Gerageza urya umuceri w'umuhondo, wa wundi bajya kugura ku isoko ari umuhondo. Ikindi kandi nk'uko nabikubwiye, tujye twirinda gushira ibirungo byinshi, amavuta menshi mu biribwa turya bya buri munsi, bitewe n'iko ibi ngibi biruta kuba byatera ingaruka mbi ku buzima bwacu, ahubwo byanatwangiza mu buryo bugiye butandukanye. Ubundi mu buzima busanzwe amavuta menshi si meza kuko yangiza ubuzima, gusa nanone kuyabura mu buzima nabyo ni ikibazo. Niba urya umuceri rero gerageza utangire kwiga kurya umuceri utandukanye nuko wabitekerezaga. Njye twabanye uyu munsi, ndabakunda cyane. Mureke twige kurya umuceri mwiza kandi turya umuceri utarimo ibirungo byinshi mu rwego rwo kwirinda umuvuduko ndetse yewe n'indwara z'umubyibuho ukabije, tutibagiwe na diyabete type ya kabiri. Ese kuri wari uzi neza ko umuceri w'uburiya ari mwinshi cyangwa urimo ibirungo byinshi igihe kirekire ushobora kuba wagutera zino ndwara? Dore muri comment section. Njye twabanye uyu munsi, Ariko Kanyamibwa tazi wacu aho tumenya byinshi ku bigendanye no kwitungira amagara mazima kandi nyine bikaduhindura amateka umunsi ku munsi ubwije no ku bukeye. Stay safe, be blessed. Ndabakunda cyane. Nawe nibwo bwa mbere ukigira hano n'uvuga udakanze subscribe. Aha naho twigira ibiribwa bitandukanye byadufasha gutunga amagara mazima kandi nyine tukagira ubuzima buzima budafite ihungabana na rimwe ritandukanye. Ngaho nguko niba waryaga umuceri urimo ibirungo byinshi, ndagikomeza kukwibutsa neza ko umuceri ugomba kwirinda kuwurya irimo ibirungo byinshi. Ndabakunda cyane kandi bukomeze kugira ibihe byiza.